Ufite so funny. Ntabwo bigaragaye ko hano ngaha hano dukurya buno bugari tureba hano ubona aho mwebwe mwafashe buri wese imboga ze kandi. No. Hari ukubaho neza. No. N'ubundi bwa buri mwuga. Jesus. Wonyine. No. Iwana Uganda. Wese afite akomoka. Uganda nayo ni Uganda. Yenze ubwenge. Uganda ari. Oya, byaba ari amarushanwa byaba bose kuko abana bakuyemo buri wese yafashe imboga ze. Buriya ngo nzajya nkata irobo yose kugira ngo ndabone. Rero hano dukwiye kuri Buno bwose No. Jesus. Jesus. Menye ibyaha menye urusenda rwera. Umva, agasenda kari agasenda. Aho bashyizemo urusenda Ugashyira- narwo ndi kubona kuzimana. I wanna give you my heart. Jesus. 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 Utabwira ko ubwo bugari Baguze ibiro 5. bumaze gukata iki. Yo gukoresha ubugari burayi. Barimo bakata. Ako kano kamwe ni gato njye kuzajya nkata inusu. Nanjye reka tubigira. Wewe ngo uretse gato ubugari murakata gerageza. Nkora ushaka ndabikubwira. Banza imboga hano. Nca muri mayina. Imboga hano. Muri dance ingo zanjye muri kumwe. Irangana cyangwa ndakubwira. Urakubiye pe, urakubiye pe. Ewa hano none se wowe urarya izihe mboga? Ngo namaze gukaba. Namaze gukaba ariko ntacyo ukadusangiye nk'abantu. Nyine uruganda ruravuze ubu mashumi yanjye. Mbabwije ukuri mbabarira hano ngaho ugenda ushyire ikintu bita intoryi uyu mukarita hano nta n'umwe yigeze njyaho. Izo ufite mu maguru se? Uyu muginga ubu ngubu ageze nka 40 mu. Hano nta muntu wamufata. Umva, umva, mubanze mupaka. Ko nta rutoki ushyizemo zashize. Numiwe, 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 numiwe. Uri kujugunya karoti ra? Iyi mbesire tuyivane mu rugo. Imbwa yanjye. Irafata ibigize Ikibazo, abakobwa ntabwo barimo bararya, barimo barakina. Abasista. Ntiyagira uca agahigo. Bari kumara imboga cyane. Ntiyagira uca agahigo mu bakobwa. Bari kumara imboga cyane, barimo baramara imboga gusa bano bajya barakuzirira. Utaranyereka. Ariko mani Imboga zose. agaparato karashe. Wowe hano ngaho uhita ubigenza. Hariya ni ikibazo. Mayi nka data ntuzaba mu Rwanda kagwabi. Abasista ntabwo barimo. Bro. Wari ufite n'indakasamo. Aba baginga urabona butari bushye wagenda muramuzi. Ifite imboga. Ariko se sha Ruti, we Ruti, uru Rwanda uzarubamo shana, uzarubamo ndakanyama. Ndimo ndakata. Niba atagira ngo Nutiba ntuzawubaho. uhingire wumve. Yanjye ngo ngo niyo gukoresha. Wahabije uno mupapa. Papa namuhabije. Baguhengere wowe uranyibwiye. Reka turebe ngo ninde. Baby ufite sofari. Oya baby nobody. Mwatake kuri kariya. Kareke kariya mpaye kariya ni nko Bebe, wowe unyica muri mayi nka Sara, ukamfata muri dance nka powa, ingo zanjye muri kumwe. Nuko ari umuhungu yavamo umugeni ubundi. Wowe unyica muri mayi bwonko nkabukuyuma, sinshaka pampa na nani, ndashaka Yanabibese, uwo bita Masudi. Baby nagufite sinaba We Ruti, ese murarya iki ko mbona aho? Wanna give you my heart. Ako boss wanjye reka mbabwire ukuri. Yari yikoze mu nda. Masudi we, nabonaga wayikoze mu nda. Aciye agahigo. Yigaye mu isi. Nta mugabo uzabona wanasi. Arakaza sha. Kanga mu maso ni kanga mu nda. Unifanya superstar. You are beautiful like in the sky, baby, njoo nikupende. Nikupe We mugande igihe wahereye waritse agatsima. Waritse agatsima turabigushimira. Igorofani uri ushaka igorofani. Mbega nakure urabyumva gute? Gakwege babyita kugakwege. Ako kagabo rero nako ndabona ari agasuma. Turi gusangira imbuto amasahani. No. Mugiye ese ko wamanitse akaboko urarya ukarura. Rero Ruti, ndava hano ari uko barashe. Nibatarasa ntabwo ndi buve hano. Ntabwo zo warasa. Mariza muganda. Njye ndahashinga imizi. None buri wese arafite icyaha ashinga. Iyo Noneho njyewe uvuze icyo ko mushinga yatinye muganda inoga ari gukata. Nubwo byashize hano twebwe tugomba kuhashinga ibirindiro. Pe Ibirindiro washinga imizi we uretse. Nta wundi wiyanura. Ndabona Masu, uratangaza iki sha? Wimye imigambi mwana. Nagufite sinaba. Wabwibye. Sha sinkwe ko numva ngiye kweguka. Ngiye kweguka. Baba we. Ewana umukarita asatunza ewana. Ubundi za ndaya z'abakobwa ntabwo zari zagiye. None se ngubu agira apfa gukoza mwaha we. Agira apfa gukoza. Yewe. Agira apfa gukoza mwaha. Babasha ikigoroba kanyagwa. Wowe ikigoroba ubwo je birangiye wana kabisa. Basi mukamuharira. Si ubu ntabwo twamusigira kanura. Umva. Nawe ikura. Banguka. Dore n'undi muhungu wikuye. Kuramo n'ikabutura. Uyu mujyaneza yaba ikimuri cyangwa indimu. Umukaritasi. Gasabo.